Agafilme kacu rero k'uyu munsi igice cya gatatu ari nacyo cya nyuma nyine gisoza kano gafilme tugiye kugikomereza aha ngaha. Umukobwa amaze kwakira rero ka kantu wa musore yari yamuzaniye igihe yari yagataye muri resitora ariwe Daniel, bongeye kutwereka umugore wa Daniel ariwe Marina ari kumwe na boss we Paul barimo baraganira. Paul ari kumubwira ati ariko se ntabwo uri kubibona yuko rwose ko nkukunda, ni iki kintu kiri kubura kugira ngo ufate umwanzuro? Undi aramubwira ati ariko nanjye rwose ndabibona ndetse n'ibyo umbwira ndabyumva. Ati none se nimba ubyumva kubera iki rwose utafata umwanzuro ngo unsange kubona ko nkukunda cyane rwose? Ati rwose ubu ngubu wabuze amahitamo, ati ibintu byose ndabifite kandi ibisabwa byose ndabyujuje. Undi aramubwira ati ariko ibyo ngibyo ntukabyirengagize ko mfite umugabo kandi tubana kandi ndamwubaha. Ati hoya, ati njyewe nyine banza umbwire nimba byibuza urukundo rwanjye uruha agaciro. Arangije akimara kubimubaza rero hano Marina yakomeje kumubwira ati urabizi neza njyewe mpereza umwanya, ati usibye ko numva bingoye cyane, ati wenda iby'ubuzima busanzwe nyine kuba inshuti byo ndabyumva, ati ariko ibyo ushaka kugira ngo dukore ntabwo rwose byavamo. Undi aramubwira ati reba umugabo wanjye abibonye n'ibi ngibi rwose ndabizi yuko bimubabaza cyangwa se bimurakaza. Ati rero reka nkubwire. Paul atangira kwegera Marina arimo kumubwira ati reka nkubwire njyewe ndagukunda kandi nzakora buri kimwe cyose. Ati niba utabyemera rwose mbabarira umpe umwanya. Ako kanya kumbi hano Paul agiye gusoma Marina, hano umugabo we Daniel yahise aza. Arangije akimara kuza aramubwira ati none se ibyo ngibyo ni ibiki noneho ndimo ndabonara? Marina yahise agira ubwoba ahita asohoka mu modoka ndetse na boss we Paul nawe yaje amukurikiye, basohoka mu modoka bose. Dore uko Paul arimo kureba umugabo w'abandi ndetse hano yatangiye kumubaza ati none se n'iki kibaye? Ati none se biriya ni ibiki mwari murimo? Ubu ngubu uyobewe yuko uyu nguyu ari umugore w'umugabo, njyewe ndi umugabo we. Arangije aramubwira ati n'undi munsi rero njye ndabona noneho warengereye umurongo. Ati ndabona ibintu urimo gukora noneho rwose bisa nk'aho ari ukunsuzugura. Ese iyo umugabo yifashe agasomera umugore wundi mu maso y'umugabo we, ibyo ngibyo biba bisobanuye iki? Ati ndatekereza yuko ibi byose wabikoze wabishakaga kandi wandebaga. Hano rero Marina yatangiye no kubakiza arabwira ati rwose musigeho mwirwana. Arangije aramubwira ati umva wa kagabo we, ati nudacunga neza ahubwo uzambona. Ati ko rwose muri make yarashatse kumubwira yuko umugore afite atamukwiriye. Muri make ati agomba kwicunga kugira ngo abashe kwiberaho ndetse bibaye byiza rwose yabaha n'umwanya bagakomeza bakikundanira. Hano rero Paul ndetse akimara kugenda Marina yasigaye arimo gutongana n'umugabo we, arimo kumubwira ati rwose sheri ibyo wari ubonye ntabwo ari byo cyangwa se ibyo wari utekereje yuko bigiye kuba ntabwo ari byo. Undi aramubwira ati urabizi Marina njyewe ibintu byanjye nawe bisa nkaho rwose bimajije kundenga. Ati we n'uriya mu boss wawe rwose umaje kungaragariza yuko njyewe ntari urwego rwawe. Ati kandi agahinda unteye rwose uzabyicuza kandi nzi yuko nawe bizakugiraho ingaruka. Umugabo yagize umujinya arangije arigendera ndetse n'agahinda kenshi. Bongera kutwereka rero umunsi ukurikiyeho hano rwose Marina ari muri ofisi, hari uwakomanze arangije aramubwira ati injira rwose injira. Nta wundi wari winjiye rero yari boss we, yaje rwose azunguza intebe yari yicayeho ndetse ahita anamuhindukiza ari no kumuhagurutsa amubwira ati uyu munsi noneho naje kugira ngo ibyo bintu byanjye nawe rwose tubishyire ku mugaragaro. Ati kubera yuko nta n'impamvu yo gukomeza kwihisha njyewe ndabona ntayo, nta na ntoya, nta n'impamvu ihari. Ariko Marina akomeza kumubwira ati ko se waba uzi ibibazo byibuza urimo kunkururira? Ati ndabizi, ati niyo mpamvu nkushaka nyine kugira ngo ube uwanjye njyenyine, ntabwo ibyo uriya mugabo wawe mubana mbyitayeho. Hano boss yongeye gushaka kumusoma ku mbaraga ariko Marina arangije aramusunika aramubwira ati njyewe ntabwo ndi igikoresho cyawe ugomba gukurura cyangwa se ukajyana uko wishakiye. Undi aramubwira ati ariko se ubundi igihe mpora nkubwira yuko nkukunda ntabwo byumva. Ati rero ibintu ni bibiri, urahitamo akazi cyangwa se ukabure cyangwa wemere gukundana nanjye. Ati ibyo ngibyo nutahitamo kimwe rwose urabura buri kimwe cyose. Umukobwa rero nta kindi cyabaye yahise avuga ati boss njyewe rero ntabwo rwose mbayeho gutyo. Ati nagerageje kubyoroshya ngerageza kubiha
inyoroshyo nyine kugira ngo bitagaragara nabi. Ati uyu munsi ndagusezeye ku kazi kawe. Barakwereka disi Daniel yari ari hano arimo arahanagura ameza ariko rwose arababaye cyane, ku maso ye hariho agahinda kenshi ndetse ari guterwa n'umugore we batarimo kumvikana bitewe na bosi. Hano rero barakwereka wa mukobwa yatoraguriye ka kantu ndetse akanamukiza hano muri resitora ibisambo bije kumutera, yahise aza amajije kwinjira amubwira ati Daniel bimeze gute ko mbona urimo gukora akazi usa nkaho rwose utameze neza, ati byakugendekeye gute? Daniel nawe arimo aramuganiza aramubwira ati rero buriya rwose ibi byose nyine ndi gucamo biri guterwa n'ubuzima ndi gucamo nyine bw'urugo rwanjye cyangwa se umugore wanjye, ati ntabwo tumeranye neza muri iyi minsi. Umukobwa rero yahise afata Daniel ikiganza aramubwira ati rwose humura ibyo ngibyo bibaho, ati nanjye ni kenshi rwose nagiye ncamo nkundo nawe urabizi zikamera nkaho bari kunkoresha cyangwa se bari kunzenguruka aho ngaho nyine banca inyuma ibintu byinshi, ati rero ibyo ngibyo nyine nabiciyemo ariko ubuzima burarangira, nyine ibyo byose birarangira. Umukobwa arimo kubwira Daniel, undi aramubwira ati ariko wibuke yuko uriya ari umugore wanjye, ati wenda wowe muba mutarabana, ati ariko njye turabana, ati kandi buriya umuntu mwabanye niyo mwatandukana ubuzima bwanyu hari ikintu kiba cyaramajije kwinjiramo cyangwa se hari ubumwe muba mwaramajije kunga, hari n'ukuntu utanamwibagirwa ngo birangire, ati iyo umuntu mwabanye buriya muba mufitanye igihango gikomeye cyane. Umukobwa ariko aramubwira ati rero humura ibyo ngibyo birarangira, ati kandi wikomeza rwose kumva ubyegereje umutima cyane, ati uzabona undi, ati natwe twese turahari. Hano umukobwa yatangiye gusa nkaho abwira Daniel nyine yuko nawe ahari kandi yamukiza ishavu n'agahinda ari guterwa n'umugore we utarishimiye ko umugabo we nyine ari umuseriveri nyine afite akazi kari aho ngaho we yafataga nkaho gaciriritse, arangije agatangira kugenda akururukana na bosi we. Hano rero umukobwa aramubwira ati ariko se ubundi kugira ngo nkwibagize ibi byose waretse tukigendera tukava hano? Arangije aramubwira ati none se ndagenda gute kandi ubona mabuja wanjye ari hariya? Ati reka nze nako, ati reka nze tugende tunyerere tumere nkaho nyine ndi mu kazi ariko ntahari. Hano yagiye anambaye n'itaburiya, bataragira aho bajya kure cyane ariko disi barakwereka Marina yari amajije kugera hano. Arangije Daniel yahise amubaza ati ese bite byawe kuri hano? Undi aramubwira ati Daniel, ati rwose ubu ngubu nahagaritse akazi, ati ntabwo nshaka kuguhomba cyangwa se ntabwo nshaka kukubura. Daniel yahise amubwira ati rero ibyo ngibyo rwose uba warabikoze kera mbere yuko mbona biriya bintu byose wagiye ukora by'amafuti we na bosi wawe. Eterega buriya guca inyuma uwo mwashakanye ntabwo ari ukugenda ngo uryamane n'umuntu, ati no kugirana relationship cyangwa se umubano ubona urimo ikibazo cyangwa se urimo gukemangwa n'uwo mwashakanye, ati ibyo byose, ati no guha umwanya undi muntu kandi uwo muntu mudakundana, cya kabiri kandi mutanahuje rwose ukamera nkaho urimo kumugirira ibyiyumviro, ati icyo gihe nabwo uba urimo gusatira mu nzira zo guca inyuma umukunzi wawe, ati kandi nabyo ntabwo ari byiza. Ibyo ngibyo byose ni imizi y'ibyaha. Ati rero reka nkubwire njyewe ubu ngubu rwose bibaye byiza rwose njyewe nawe twafata umwanya tugatekereza ku byo twari turimo, ati kubera yuko nawe ufata igihe witekerezeho, ati bitabaye ibyo ngibyo ibi bintu ntabwo rwose byari byiza, njyewe umutima wanjye warababaye, ati va no mu nzira nigendere, ati usigare witekerezaho kubera ko ntabwo ari njyewe ufite ikibazo, ikibazo kiri kuri wowe. Wumva yuko njyewe umugabo wawe w'umuseriveri ntabereye cyangwa se ntakubereye, ahubwo ukirirwa ukurukana na ba bosi bawe. Hano rero yageze hanze Daniel akimara kugera hanze aramubwira ati ese ntabwo buriya wumva wababarira umugore wawe? Undi aramubwira ati hoya reka banze yitekerezeho kandi nimbona binashoboka njye rwose ntabwo twasubirana, ati kuko nanjye yarambabaje cyane. Ati kandi mu bigaragara nta nubwo ari ibintu byo kuvuga ngo ni ingeso cyangwa ibiki, ahubwo ni ubuzima bwe nyine niko yimereye, ntabwo ari proud yanjye. Ati rero niyo mpamvu rwose ngwino twigendere, ibyo ntibiguhagarike nyine ku ntambwe washakaga gutera yo kuntembereza, ngwino twigendere rwose mukobwa mwiza. Ni nuko agafilime kacu karangiye rero, turabakunda cyane.